za ko kazungu ibi bintu yabikoraga wenyine wumvishije uburyo bavuga ngo kazungu yisha abantu kazungu byagendaga gutya uburyo yabohaga umuntu uburyo yageraga kuri step yo kuba noneho yamwica kuri wowe utekereza ko yabikoraga wenyine bamuvugirije induru Erika Nama atakira ngo yari yako avuga ko bamwandaje sida kuko abayirwaye muri uyu mugi ni benshi kandi nago ariko ijambo wasaba inzego z'ubutabera nire nicyo wasaba inzego z'ubutabera nuko bamwica mu maso y'abantu bose urasaba kumburana mu muhezo uko ninavyemera ba tege kurya binyemerera uzamuba sumwana wanje yewe manda we uzamuba sumwana wanje rika wanje Uzabu mubaze mana we. Yoo. Kuri munde ki? Munde kure. Ni munde kure ndabinginze. Ayiwe. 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 Ayiwe mana we. Ayiwe. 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 Ndakura mudo Kazungu mbonye amaso kumaso niboneye isura ye y'inzobe nka kazungu mukuburanishwa mu mizi kazungu azagorana nubwo ubona hano byanze bikunza ashobora kuba garagaje kutagorana ariko mu mwiburanwa mu mizi kazungu ni umuntu uzagorana kandi kazungu ni umuntu uzatanga nabandi bantu benshi mu mashusho bari kureba asohorwa mu modoka cigatiwe n'abasore b'ibigango b'abapolisi mu mutwe wa polisi udasanzwe ko ari umugabo Ndikubona ufite amashagaga aya mashagaga bizagenda gute bise binera amatsiko yo kureba kazungu anyeretse ishusho mu maso y'uburyo abakobwa yicaga n'uburyo yabicaga umujinya yabaga afite urwango yabaga afite ndetse n'ubutindi yabaga afite muri we akantu k'amatekirango y'usinzi ko karigeze ko vuga kazungu avuze ko yisha abakobwa kuko bamuteye sida rumvikana ko nubundi yarasanzwe ajya mu ndaya uyu mukazungu house comment Kwa yari shabantu kuko yabamuteye sida. Oya, ntago nekereza ko aba bakobwa bose bageze kuri 13 harimo n'umusoro umwe. Aba bantu bose bamwanduje sida. Ubwo ari ibyo ngibyo, n'ahantu hose yaba yaragiye yaratuye bamukurikirane koko niba mupima bakamusangamo afite sida. Uwo musore we yaba yarazize iki? Nimba abo bakobwa we avuga yuko babashije kuba baramwanduje sida. Umunsi w'ejo urubanza twararusesenguye, twibaza byinshi. Niki cyagutunguye mwiburanisha ry'uyu munsi? Kirenze cyo twavuze. Nta kintu kimwe cyanunguye kubera ko uyu mugabo kazungu mbonye ku maso yanjye ni umugabo muri we ufite ubugome muri we udafite ikintu na kimwe yikanga narebye uburyo yasutse mu modoka hari imvugo hari sanguri maze iminsi itrendinga mu binyamakuru abamwe mu bafungwa bati tugera muri gereza bakadukubita uyu mugabo uramubona mu Yesu ari muri gereza ya Nyarugenge azabakubita ahubwo ari we arabazirika cyangwa baramuzirika uyu nguye araza kubazirika kazungu nabonye biraho ubutumwa komiseri jenerali w'amagereza Sigi Murenze Evaristi nabategurirwa ahantu azajya kugira ngo azagende ya mere hari comment imwe nshaka kugwa bayobozi mugena amategeko kuko gufata umwana bivugwa yuko wenda cyekwa w'icyacyo ko yarasambanyije umwana w'umukobwa wenda utujuje imyaka cyangwa se gufata umwana w'umwangavu kumufungira hamwe na kazungu ngo nuko yanywera umugi gufata umuntu nko nguka mufungira hamwe n'umuntu kazungu nabonye ukuri kw'Imana yo mwijuru kazungu ibintu yazashyira mu bana bazaje inyuma yiwe magerage hari umubyeyi barimo kubona washenguwe hagaragayemo abantu babiri uwamucitse n'umubyeyi ufite uwo kazungu yishe mu maranga mutima meshi n'umwana we wa mwana we yakoreshaga ibyangombwa n'umwana we yakoreshaga ibyangombwa yego uramubyeyi ari gutaka yavuze ngo kazungu wanyamaswa we Imana nizakubabarire kazungu urabona afite ikibazo cyo gupfa Ane sarapfa kabiri kandi arapfuye nawo ubwo se umugoromba mbwiye ngo kazungu reka tuzafata umwanya uru rubanza turusesengure twifashisha abahanga mu mitekerereze y'abantu twifashisha abanyamategeko twishashishe inzego zose zishobora kugira aho zihurira n'umuntu twumve dusesengure ibi bintu
biraganisha he nigeze kubona comment niba kubivuga twebwe bitugora harya umukuru w'igihugu yari kuvuga kuri Kazungu ngo bigende gusa abantu bakurikiriza imbuga ngo kuvuga kuri Kazungu haru wavuze ngo umukuru w'igihugu nyakwa Paul Kagame ngo yavuze kuri press kid none ngo kuki ataravuga kuri Kazungu mukazi president Kagame afate n'umwanya awutinde kuri Kazungu Kazungu ari mu nzego z'umutekano ari mu nzego z'ubutabera umuvugizi wa Ribu yarabisobanuye ubushinjacyaha barabisobanura mu rukiko arabisobanuye kandi abo bose nabamufasha kuyobora igihugu aba bantu nabo badukurikira narivuze gato aba bantu badukurikira rimwe na rimwe eske president ajya hera mu kagari agenda agere hejuru none se yaba yarabahereye icyakazi ari kintu nshaka kukubwira Kazungu barabaje ati Kazungu urumva bimeze bite abwiye umu president w'urukiko aramubwira ati ngo ni umupira nguhaye umupira wawe nguhaye umupira ngo umupira uri mu kibuga ngo nugucika ni kazi kawe ati kandi umupira wa mugani nugucika ni kazi kawe ubundi Kazungu aramara amafaranga yiki umwe mu baturage twari kumwe mu cyumba cy'urukiko Kazungu niba mujyana imageragere byo kuburana abazabyihorera ubundi bizagenwa n'urukiko ari ikintu twibaza mu buryo buri tekinike Kazungu biramutse bisuzumwe bigasanga ari umurwayi wo mu mutwe ku rukiko rutaburanisha umusazi cyangwa ufite ubwo burwayi mu gihe abahanga bakwemeza uko tuvuze ko tuzashaka abahanga nawe mukuburana ashobora kuzavuga ko arwaye yabitewe n'uburwayi yagize Kazungu ni muzima aramutse agaragaje ko bamwanduje sida ni muzima abahanga bagaragaje ko ari umurwayi mu buryo buri clear ngewe biragoye ko ngira amaranga mutima muri izi nkuru mu buryo buri clear Kazungu mu gihe abahanga bakwemeza ko ari umurwayi wo mutwe yarekurwa gafatwa nk'umusazi muratekereza ko byabisobanuye iki ku muturage Kazungu we ntabwo yemeza ko ari umurwayi aravuga ko ibyo yakoze impamvu yabimuteye ngo abo bakobwa bamuteye sida ahubwo nyuma hakaboneka mu n'umwana w'umusore yishe none twa tukibaza ngo ese uwo musore we yamuhoye iki okay abaturage n'ushaka muvuge rimwe murasaba iki ubutegetsi turasaba ko Kazungu yaba ikitegererezo bavuga ko nta gihano cy'urupfu byo agashyirwa muri stade nundi wese uzakore kuko aremera ko hari babiri yishye bagariye babiri ngo yariye aburi yariye babiri baburirwa irengero akabivuga ati iki cyobona gicikwe nzi yuko hari nabandi benshi cyane nzakurikizaho noneho na haje ndenza witaka kuri hagati y'umuntu nundi mbona icyobo kizuzura kizemo bake amazina yawe witwa nde bahita nshimire bana sarehe urakoze sarehe abana b'abakobwa rero Kazungu yishaba dore baragurutse abo bakobwa ko bagiye mwabana n'umubyeyi katubaze n'umubyeyi ni mukoro uyu mubyeyi kare twamubonye Kazungu ni umuntu ubonye gute Kazungu ni umuntu wakubonye no mu cyumba cy'urukiko waruri mu cyumba cy'iburanisha witwa gute iriburanisha nitwa Rosa Mukangoga Kazungu ngende umuyobozi pe cyemezo nafata nuko namurasira hagati y'uruhame rw'abaturage kuba birarenze kuba yavuze ko yisha abana bakobwa kuko bamuteye sida commentaire yawe ni iyihe commentaire yanjye arabesha we yashakaga imitungo nago ari cyo cyatumye abica wabyita amatakirango ye na amatakirango yariye ko avuga ko bamwanduje sida kuko abayirwaye muri uyu mugi ni benshi kandi nago ariko ijambo wasaba inzego z'ubutabera ni irihe nicyo wasaba inzego z'ubutabera nuko bamwica mu maso y'abantu bose kujya aho hantu dusanga kuko hari icyobo kirimo imibiri y'abantu igera kuri 12 mu kwisobanura Kazungu Deni akavuga ko yagiye ashakisha abantu batandukanye abakuye mu bice bitandukanye harimo Remera Kimironko Kinyinya Kabuga Masaka na Rusororo akabashuka kugeza ubwo abagejeje aho atuye muri uwo mudugudu wa Gishikiri muri Rusanze yamara kubageza mu rugo rwe agahita abakingirana akabazirika amaboko n'amaguru akazana ibikoresho bitandukanye birimo inyundo umuhoro pence imakasi n'ikaramu agatangira akababwira amagambo ateye ubwoba akabambura ibyo bafite byose birimo amafaranga telefone
akabasaba na za passwords za telefone ndetse n'izo bakoresha babikuza amafaranga bafite haba kuri momo kuri banke ndetse bamwe muri bo akabakoresha inyandiko zibategeka kwandika yuko bamuhaye ibyo batunze mu ngo zabo cyangwa bakamwandikira yuko bagurishije ibyo batunze birimo n'ibibanza yarangiza kubona ibyo yifuza byose akahita abica akabajugunya muri wa mwobo yacukuye. Madame la Présidente, muri abo harimo ababashije kumucika bamwe batanga n'amakuru y'ibyabaye cyangwa se ibyo yabakozeho. Mu kwisobanura rero Kazungu akavuga ko nubwo basanze mu cyobo imibiri y'abantu 12 we avuga ko yishe abantu 14 babiri bo imibiri yabo ikaba itarabonetse mu rwego rwo gusibanganya ibimenyetso. Ibi Kazungu akaba yarabigezeho biturutse mu buryo yanogeje uyu mugambi akajya gutura mu by'ukuri ahantu hameze nk'aho asa nk'aho ari wenyine anakoresha imyirondoro itariye aho hamwe yiyise Dushimimana Joseph bigaragara ku masezerano yakodesheje inzu ndetse n'ibyo ngibyo yabaga yambuye akagenda abigurisha yiyita amazina y'undi muntu witwa Turatsinze Eric. Muri aba bantu batandukanye barimo n'ab'igitsina gore yemera ko muri bo uwo yakoreye icyaha cyo gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato ari umwe ndetse nawe n'uwo mukobwa akaba abimushinje. Mugenzi wanjye yakomeza atanga impamvu zikomeye mu bakozi. Bakoze Madame la Présidente. Tugihereye ku mpamvu zikomeye z'icyaha cy'ubwicanyi buturutse ku bushake hari imibiri 12 yabonetse mu gikoni cy'inzu Kazungu yari atuyemo mu mwobo wari ucukuyemo. Kazungu mu ibazwa rye haba imbere y'ubugenzacyaha imbere y'ubushinjacyaha yemera ko iyo mibiri 12 ari iy'abantu yishe ubwe kandi ko mbere y'uko acukura uwo mwobo ngo atangire no kujya bashyiramo hari abandi babiri yari yarabanje kwica abo babiri imibiri yabo ntiraboneka bikaba bigikorwaho iperereza kuko bavuga ko yasibanganyije ibimenyetso. Kazungu yemera ko ari we wacukuye icyo cyobo agamije kujya bashyiramo kuko ari igikorwa yari yarateguye abona ko azica abantu benshi. Asobanura mu mvugo ye uburyo agiye abica akabica abatunguye ko yabaga bagenje mu rugo ababeshya ko buryo butandukanye yabageza mu rugo akabica mu buryo bubatunguye ku buryo batabasha kwirwanaho.
uwo kazungu yemera ko yishe hari amazina avuga ko yibuka uko avuga ko hose atabibuka ariko muwo yibuka avuga ko harimo witwa Eric Turatsinze akavuga ko amwibuka kuko yamusiganye jangombwa akajya umwirondoro we awitira avuga ko yishitwa Eliane Mbabazi n'uwitwa Clementine n'undi witwa Françoise abo nibo avuga ko yibuka avuga ko icyo gihe yasobanuraga ko uko azagenda yibuka ariko azagenda atanga iyo mvugo ya kazungu rero inahuza n'ibyagaragaye aho icyaha cyakorewe kuko muri raporo yakozwe n'ubugenzacyaha yahabereye icyaha igaragaza ko koko mu cyobo havanywemo imibiri 12 ikagaragaza amafoto y'aho hakuwe imibiri mu cyobo ikagaragaza ko nuko iyo mibiri yari imeze kandi ko iyo mibiri imyinshi yari yarangiritse donc yari imaze kwangirika kubera igihe yari imaze ku cyaha cyo guhisha umurambo no kuwushinyagurira twahera kuri raporo iyo twaye tuvuze n'ubundi yahabereye icyaha igaragaza ko iyo mibiri yari iri mu cyobo abantu bamwe ku bandi vuga ngo ntibari bashyinguye mu by'ukuri mu cyubahiro uko bakabaye bashyingurwa mu ibazwa rya kazungu yemera ko koko yisha abantu akavuga ko yari yacukuye icyobo bashyiramo bose kandi ko yabanje kujya kazungu imbere y'ubugenzacyaha imbere y'ubushinjacyaha yemera ko mu bakobwa yajyanye iwe agakorera ibyaha bitandukanye umwe ari we yasambanyije ibyo biri mu gisubizo cye mu nyandiko mvugo ye ku itariki 9 z'ukwa 9 igisubizo cya 10 uwakorewe icyaha mu nyandiko mvugo ye iri kuri kote 62 nawe asobanura ko kazungu amugejeje iwe amaze kumukubita kumubabaza mu buryo butandukanye no kumwambura ibyo yari afite yanamusambanyije ku cyaha cy'icarubozo icyaha cyifatwa n'ifungiranwa ry'umuntu bitemewe n'amategeko icyaha cy'ubujura bukoresheje ikiboko n'ibikangisho ndetse n'icyaha cy'ibikangisho byo kugira umuntu nabi mu ibazwa rya kazungu yemera ko iyo yagezaga abantu we yabakingiranaga akabakanga akabatera ubwoba akoresheje ibikoresho bitandukanye harimo no kubakorera kubaza umubiri ko hari abo yavuga ko yabanzaga kuniga bakumva baheze umwuka bakamwemerera kumuha ibyo bafite hanyuma yamara kubakorera ibyo byose akabambura ibyo bazanye akabambura imibare y'ibanga y'amatelefoni ya mobile money y'amabanki n'aya WhatsApp akavuga ko babimuhaga kubera ibyo bikorwa yabaga yabakoreye
munyandiko mvugo zaba kobwa batandukanye bagezwe ariko bakabasha uhava harimo nyandiko mvugo iri kuri kote ya 18 umwe mu bahohotewe usobanura uburyo yahamagawe haho agisanze mugenzi we baziranye akagezwa kwa Kazungu mu buryo bwo kumushukashuka yagezwe iwe Kazungu akamutera ubwoba akamukingirana amubwira yuko ntatemera ibyo amusaba ari mu mwici akavuga ko yamutwaye yamusabye yamutegetse kumpa amafaranga ari kuri mobile money akamukura akamutwara telefone hanyuma akabasha kumwiyaka akirukanka Kazungu yamwirukankaho turaje bakamufata mu nyandiko mvugo yundi bakobwa bahohotewe uri kuri kote 20 nawe agaragaza uburyo yagejejwe mu nzu ya Kazungu uburyo wo kumushukashuka yagezwayo Kazungu akamukingirana akamuniga yakumva agiye kumuheza umwuka akemera kumuha password yamusabaga ndetse akamusaba kwandika inyandiko imwemerera Kazungu gutwara ibyo afite mu nzu ye byose uwo mukobwa wakorewe icyaha uri kuri kote ya 20 agaragaza ko yinjiye mu nzu ya Kazungu ku tariki ya 27 akabasha kuvamo kuri tariki ya 28 ibyo ni nabyo ahurizaho n'abandi bakobwa nk'uri kuri kote ya 33 abo bose bavuga yuko uburyo yabikoraga mu buryo bumwe bwo kubatera ubwoba bwo kubaniga bakavuga ko yakoreshaga ibikoresho birimo ipensi imigozi yo kubazirika icyuma ikaramu bose bahuriza ku ikaramu Kazungu yakoreshaga abajomba mu mazuru akabakomeretsa mu rwego rwo kubabaza kugira ngo agere bamuhe ibyo yifuza ko bakora ku cyaha cyo gusenya no konona inyubako ku bushake mu nyandiko mvugo ya Kazungu yemera ko mu gikoni yari atuyemo cyari igikoni yashyigezemo ari igikoni cyubatse gifite sima ariko ko yagicukuye agacukuramo umwobo ibyo kandi binemezwa n'umutangabuhamya witwa Shyirambere Auguste nyir'inzu yakodeshwaga na Kazungu unagaragaza ko usibye ko unagaragaza ko igikoni cye Kazungu akinjiramo cyari igikoni gifite sima kandi kusibye nibyo Kazungu hari inzugi ze z'inzu yari yaragiye akuramo ku cyaha cyo gukoresha inyandiko mpimbano muri dosiye harimo amasezerano y'ubukode bw'inzu Kazungu yari atuyemo yakoreyemo ibyaha
Kazungu yakodesheje ariko ku mazina y'uwitwa Dushimimana Joseph. Iyo ayo mazina ni yakoresheje yigaragaza nkaho aza muri iyo nzu yakoresheje umwirondoro utaruwe, ndetse uwo mwirondoro wa Dushimimana Joseph niwe washyizwe kuri aya masezerano y'ubukode. Ndetse mu ibazwa rya Kazungu ubushinjacyaha koko yemeye yuko mu gukodesha inzu yakoresheje umwirondoro utarukwiye, akavuga ko yakoresheje umwirondoro witwa Dushimimana Joseph ubusanzwe ufungiye muri gereza ya Mageragere, akavuga ko ari we yakoreshaga kugira ngo agere ku bikorwa bimwe na bimwe kuko yashaka ko umwirondoro we utamenyekana. Uyu mwirondoro wa Dushimimana Joseph yaranafite simukadi yakoreshaga yari ibaruye kwa mbere y'uko agera muri iyo karitsiye kuhatura. Ibyo bikaba binagaragaza ko aza gutura ku hantu yaje azi neza ko ibyo agiye kuhakorera ari ibyaha, yarateguye ko azakoresha umwirondoro utaruwe. Mu nyandiko mvugo yashyira mbere uriste iri nzu Kazungu yakodeshaga, avuga ko koko Kazungu yamubwiye ko yitwa Dushimimana Joseph, ayo mazina akaba ariyo akoreshwa ku masezerano y'ubukode. Ayo masezerano y'ubukode muri afite muri dosiye. Ku cyaha cyo kugera mu buryo butemewe ku makuru abitse muri mudasobwa cyangwa mu rusobe rwa mudasobwa, Kazungu mu mvugo ye imbere y'ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha avuga ko yamburaga abakobwa amatelefoni, kandi ko mu gihe cyo kuyabambura yabatirikaga kumuha password zazo ndetse n'imibare ibanga bakoresha kuri za momo, bikamufasha kwinjira muri telefoni yabo ashakishamo abandi bantu babazanye n'abo bakobwa cyangwa se abasha kugera ku makuru nk'amafaranga babitse muri makonti yabo akajya kuba agenti akabikuza ayo mafaranga. Mu nyandiko mvugo z'ababajijwe twagaragaje haruguru bose bahuriza ku kintu cy'uko Kazungu yabakaga umubare banga, haba uwa telefoni, uwa mobile money, uwa banki, ndetse n'ababaga bafite amapasiwadi muri WhatsApp akabasaba kumubwira pasiwadi zabo. Basobanura rero ko iyo mibare ibanga yayikoreshaga akinjira ku makonti yabo agatwara amafaranga yabaga abitse ku makonti yabo. Ibyo Kazungu yabikoze ko yakoreye icyaha akanabica no ko yakoreye icyaha bakabasha kumucika. Mu gusoza madamu na perezidanti, ubushinjacyaha bwasaba urukiko kwa gufata icyemezo gifunga Kazungu deni by'agateganyo igihe cy'iminsi 30, kuko hari impamvu zikomeye kandi zihagije zituma hakekwa ko ibyo byaha byose twavuze yabikoze. Ibyo byaha byose ni ibyaha biteganyirizwa ibihano birenze imyaka 2, tugasanga kandi ifungwa rye ari bwo buryo bwonyine bwo gutuma ibyo byaha bihagarara
cyangwa ku buryo butazongera gusubirwamo. Turasanga kandi ifungwa rye ari bwo buryo bwo kurinda abakorewe icyaha n'abatangabuhamya, cyane ko Kazungu ababashije kumucika yakomezaga kubabwira yuko niba ntanga amakuru azaza kubicana n'imiryango yabo. Turasaba ifunga ry'agateganyo kandi kuko dusanga umwirondoro wa Kazungu Denis ushidikanywaho. Tukaba rero twasabaga yuko ibyo byose kugira ngo tubashe kunoza iperereza dosiye noneho tuyirekere ukinye. Ntacyo ndenzo nibyo nuko ubona bikoreye nanjye babanje kunyanduza SIDA kandi ku bushake bwabo. Urumva ibyaha nakoze ntabwo ari icyaha kiraho ngaho cyoroheje gutyo gusa cyo gukina nacyo cyo bashyira mu kibuga ugakina nacyo umupira, ubwo mwebwe nka perezidenti w'urukiko izamu ni ryanyu ryo gufata umupira neza cyangwa se ukabaca amaboko. Ntacyo ndenza yego. Thank you.